Banyeshuri, ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze muri gahunda yo kwiga binyuze kuri radiyo. Iyi ikaba ari gahunda yateguwe na Guverinoma y'u Rwanda binyuze mu kigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda REB ku bufatanye na UNICEF Rwanda hamwe na IEE. Nk'uko bisanzwe, ni Niyonsenga Jean de Dieu, umwarimu wanyu bigisha Ikinyarwanda mu mwaka wa gatandatu w'amashuri abanza. Muri iri somo ry'uyu munsi, nk'uko bisanzwe, turi bwifashishe igitabo cy'umunyeshuri cy'Ikinyarwanda umwaka wa gatandatu w'amashuri abanza, amakayi ndetse n'amakaramu. Mukaba musabwa kwiyegereza ibyo bikoresho byose. Nizere ko mwaranyije kwitegura neza. Banyeshuri, mbere yo gutangira, turi bubanze twibukiranye ibyo twize ubushize. Ngaho nimutekereza ku byo twize ubushize. Mubibwire abo muri kumwe cyangwa ubivuga uranguruye niba uri wenyine. Murakoze cyane. Banyeshuri, muribuka ko ubushize twize umwandiko ufite umutwe uvuga ngo gukorera ku mihigo bituma wiha gahunda. Muribuka ko muhereye kuri uyu mwandiko mwasobanuye amwe mu magambo yakoreshejwemo, ndetse muribuka ko buri munyeshuri yashoboye gukoresha amagambo yungutse mu nteruro ziboneye. Banyeshuri, nyuma y'iryo somo kandi nabasigiye umukoro wo kwandika ingingo mwumva mwahigira kugeraho muri iyi minsi muri mu rugo, maze mukazisomera abo mubana. Ese uyu mukoro mwarawukoze? Murakoze cyane. Uyu munsi rero tugiye kongera gusoma uyu mwandiko ufite umutwe uvuga ngo gukorera ku mihigo bituma wiha gahunda. Mu isomo ry'uyu munsi nkaba nifuza ko muhereye kuri uyu mwandiko ngiye kubasomera, nyuma y'iri somo muri we mushobora gusubiza ibibazo byo kumva no gusesengura umwandiko mu magambo yanyu bwite. Murabyumva neza? Nifuza ko nyuma y'iri somo muri we mushobora gusubiza ibibazo byo kumva no gusesengura umwandiko mu magambo yanyu bwite. Banyeshuri, nizere ko mwumvise neza icyo musabwa kuba mushobora gukora nyuma y'iri somo. Ngaho nimutega amatwi neza mbasomera umwandiko wacu. Umwandiko wacu witwa Gukorera ku mihigo bituma wiha gahunda. Kubafite ibitabo nanone, nimurambura igitabo cy'umunyeshuri cy'Ikinyarwanda umwaka wa gatandatu w'amashuri abanza ku rupapuro rw'ijana 136 kugera ku rupapuro rw'ijana 138. Ngaho nimukurikire dusome. Gukorera ku mihigo bituma wiha gahunda. Ubu gahunda iriho ni ugukorera ku mihigo kuko bifasha buri muntu gukorera ku ntego. Bimufasha kandi kwisuzuma akareba ko ibyo yahize abishyira mu bikorwa. Ni muri urwo rwego hashyizweho imihigo y'ingo aho zihigira ibikorwa zizageraho mu gihe runaka. Buri rugo rusabwa kugira ikaye y'imihigo rugaragarizamo ibyo bikorwa, rukabigaragariza umukuru w'umudugudu rubarizwamo, nawe akabyemeza bishyiraho umukono. Munyengabere Veriyani ni umuhinzi mworozi ntangarugero w'imyaka 62. Iyi gahunda yo gukorera ku mihigo yayumvise vuba kandi ayishyira mu bikorwa. Yemeza ko iyi gahunda y'imihigo y'ingo imaze guhindura byinshi mu rugo rwe, kuko ibyo ahize gukora agerageza uko ashoboye kose kugira ngo abigereho. Yageze kuri byinshi atari kuzageraho ku buryo bworoshye. Asanga iyo umuturage ahize umuhigo akawuhigura, bimuha imbaraga, ubutaha akazakora ibyisumbuyeho. Kubwe, gahunda nziza nk'iyi ifasha mu iterambere ku buryo bugaragara, kuko ituma umuturage yikorera isuzuma bikorwa hakiri kare, ibyo atari yageraho akabasha gufata ingamba zo kubigeraho. Ni mu gihe kandi aba yamenye imbogamizi yagize n'ubufasha azakenera bibaye ngombwa. Yifuje ko buri mudugudu iyi gahunda y'imihigo y'ingo yakurikiranwa neza, hashyirwaho itsinda rishinzwe kugenzura uko ya mihigo igenda ishyirwa mu bikorwa. Byatuma hatabaho kwirara ngo umuturage yirengagize ibyo yahize.
gukorera ku mihigo byatumye arushaho kwiteza imbere mu buryo bufatika. Afite ubuhinzi bukomatanije n'ubworozi ndetse n'ubukorikori butandukanye. Yoroye inka za kijyambere, yahinze urutoki, yahinze ibijumba, ahinga imyumbati, ahinga n'imiteja iyo yeze ibifite uburebure n'ubwiza buhebuje. Iyi miteja ngo imaze kumugeza kuri byinshi kuko anafite isoko ryayo i Kigali. Mu mihigo ye yahize ni ukuva kuri hegitari imwe y'ubuhinzi bw'imyumbati akagera kuri imwe n'igice, akavugurura ubuhinzi bwe bw'ibijumba, akajya no mu bwisungane mu kwivuza ndetse agakorana na banki. Mbere yo gukorera ku mihigo, umuryango we wabaga mu nzu y'amabati arindwi. Aho batangiriye guhiga, babashije kuyivugurura barayongera, bayishyiramo amashanyarazi n'amazi. Barahingaga bakeza utudobo dutatu tw'ibishyimbo, ariko aho batangiriye gukorera ku mihigo, umusaruro wabo wavuye ku tudobo dutatu uba imifuka itatu y'ibishyimbo. Imihigo yabafashije gukora kare kandi bagakorera ku gihe. Nta gikorwa na kimwe umuturage ashobora kumva ko atageraho, kandi hari ubuyobozi bumwegereye kandi bwiteguye kumufasha. Iyo ugeze mu rugo rwe usanga ari ahantu hafite isuku kandi bigaragara ko ari urugo rwifashije. N'ikimenyimenyi, bamaze kwiyubakira biyogazi ikora neza. Umufasha w'uyu mugabo avuga ko kuva bubaka biyogazi, ibicanwa bakoreshaga mbere byagabanutse cyane. Biyogazi nabafasha kukwita ku bidukikije no kubungabunga ubuzima muri rusange. Akomeza agira ati, ibi byose mubona tubikesha gukorera ku mihigo no gukorera ku ntego. Icyo twiyemeje kuzakora mu mwaka runaka turacyandika, hanyuma tugahora dukurikirana ko tukigeraho. Iyi kayi y'imihigo idufasha gusuzuma aho tugeze cya gikorwa tukandikamo. Gukorera ku mihigo bitanga imbaraga n'ishyaka mu bikorwa uba wateganije gukora. Abayobozi ku rwego rw'akarere baramugendereye muri gahunda yo kureba iterambere abaturage bamaze kugeraho no kubagira inama kugira ngo barusheho kunoza ibyo bakora. Batangajwe n'ibikorwa bahasanze maze basaba abaturage kumufataho urugero kugira ngo nabo batere intambwe ifatika mu mibereho yabo. Banyeshuri, umwandiko wacu mwawukurikiye, murakoze cyane. Nyuma yo gusomerwa uyu mwandiko, reka dusubize ibibazo bikurikira. Fatika yawe y'imyitozo, ubanze ubyandikemo nyuma uze kubisubiza. Ikibazo cya mbere kirabaza kiti, ni iyihe gahunda ivugwa muri uyu mwandiko? Ni iyihe gahunda ivugwa muri uyu mwandiko? Ikibazo cya kabiri kirabaza ngo gukorera ku mihigo bimaze iki? Gukorera ku mihigo bimaze iki? Ikibazo cya gatatu, umuryango wa Munyengabe wahize kuzagera ku bihe bikorwa? Umuryango wa Munyengabe wahize kuzagera ku bihe bikorwa? Ikibazo cya kane, umuryango wa Munyengabe wagize ruhare ki mu kubungabunga ibidukikije? Umuryango wa Munyengabe wagize ruhare ki mu kubungabunga ibidukikije? Ikibazo cya gatanu, ni iyihe nsanganyamatsiko ivugwa mu mwandiko? Ni iyihe nsanganyamatsiko ivugwa mu mwandiko? Ikibazo cya gatandatu kirabaza ngo ni izihe ngingo z'ingenzi ziri mu mwandiko? Ni izihe ngingo z'ingenzi ziri mu mwandiko? Banyeshuri, niba mwarangije kwandika ibyo bibazo byose, ngaho nimugerageze mubisubize. Nizere ko mwabirangije. Ngaho gerageza ubisomere uwo muri kumwe cyangwa se ubisome uranguruye niba nta muntu muri kumwe. Banyeshuri, ndabashimiye cyane. Reka nanjye ngerageze gusubiza ibibazo byari byabajijwe.
Ubu noneho nimufata amakaye yanyu musanzwe mwandikamo, mwandike ibisubizo ngiye kubaha. Ikibazo cya mbere cyabazaga ngo ni iyihe gahunda ivugwa muri uyu mwandiko? Muri uyu mwandiko haravugwamo gahunda yo gukorera ku mihigo. Ikibazo cya kabiri cyabazaga ngo gukorera ku mihigo bimaze iki? Gukorera ku mihigo bifasha buri muntu gukorera ku ntego no kwisuzuma akareba ko ibyo yiyemeje abishyira mu bikorwa. Ikibazo cya gatatu cyabazaga ngo umuryango wa Munyengabe wahize kuzagera ku bihe bikorwa? Umuryango wa Munyengabe wahize kuvugurura ubuhinzi kugira ngo umusaruro urusheho kwiyongera, korora kijyambere no gukora ubukorikori, kuvugurura inzu ikajyamo amazi n'amashanyarazi no gutekesha biyogazi. Ikibazo cya kane cyabazaga ngo umuryango wa Munyengabe wagize ruhare ki mu kubungabunga ibidukikije? Bubatse biyogazi bituma ibicanwa bigabanuka cyane. Ikibazo cya gatanu cyabazaga ngo ni iyihe nsanganyamatsiko ivugwa mu mwandiko? Insanganyamatsiko ivugwa muri uyu mwandiko ni ugukorera ku mihigo mu rwego rwo kwiha gahunda. Ikibazo cya gatandatu ari nacyo cya nyuma cyabazaga ngo ni izihe ngingo z'ingenzi ziri mu mwandiko? Ingingo z'ingenzi ziri muri uyu mwandiko: iya mbere ni gahunda y'imihigo, iya kabiri uburyo umuryango wa Munyengabe wakiriye gahunda y'imihigo y'ingo n'uburyo wayishyize mu bikorwa, ingingo ya gatatu inyungu iyi gahunda yagejeje kuri uwo muryango, ingingo ya kane uko ubuyobozi bw'akarere bwagaragaje ko bushyigikiye iyi gahunda. Banyeshuri beza, ese mwagerageje kwandika ibisubizo byose mu makayi yanyu? Murakoze cyane. Isomo ry'uyu munsi turisoreje aha. Ariko se ni iki twize? Bitekerezaho ubibwire abo muri kumwe cyangwa ubivuga uranguruye niba uri wenyine. Banyeshuri, murakoze cyane kuba mwabyize icyo muvuga mwigiye muri iri somo. Muri iri somo twagerageje gusubiza ibibazo byo kumva no gusesengura umwandiko. Ikindi nanone tubonye ko natwe tugomba gukorera ku ntego kugira ngo dutsinde amasomo yose neza. Ikindi nuko icyo twiyemeje kwiga neza tugomba kujya tugira ikayi tucyandikamo kandi tugahora dukurikirana ko tukigeraho. Banyeshuri, ndabashimiye cyane kuba mwakurikira isomo neza. Mukomeze gutekereza ku masomo mukuyemo no gushyira mu bikorwa ibyo mwigiyemo byose. Hano hari umukoro mbafitiye. Umukoro w'uyu munsi uravuga ngo andika ingingo mwumva mwahigira kuzageraho igihe muzaba musubiye ku ishuri. Nimurangiza muzisomere abo mubana. Reka nongere nsubiremo. Umukoro w'uyu munsi uravuga ngo andika ingingo wumva wahigira kugeraho igihe uzaba usubiye ku ishuri. Nurangiza uzisomera abo mubana. Andika ingingo wumva wahigira kugeraho igihe uzaba usubiye ku ishuri. Nurangiza uzisomera abo mubana. Murakoze cyane, naho ubutaha.